Yesu ashimwe. Ni njyewe nanone, Apostle Aline Ukuri Nkunda. Nkaba nifuza nanone ko tuganira. Turi mu bihe abakirisitu bamwe bari kubyuka, bamwe basinziriye, ariko nemeza ko hari rimwe na bamwe bari gukora imirimo y'Imana. Haleluya, turi gukora. So nagira mvuge ngo ijambo ry'Imana riratubwira ngo Imana yubakiye urusengero muri twebwe, ni twe rusengero. Urusengero ntabwo ari conferences, urusengero ntabwo ari biriya dukora. Biriya ni ibintu bihuza abakristu, bifite intego zo kubwiriza, bifite intego zo kugira ngo Imana ibashe kuvuga mu bantu rusange. Haleluya. Ariko ubundi urusengero ni twebwe. Amen. Mbere rero yo gushaka kubaka hanze, Uwiteka yambwiye yuko tugomba kubanza kubaka muri twebwe, kuko buriya ntabwo utanga icyo udafite. Ariko tugeze mu minsi ya nyuma aho abantu bashaka kubaka ibyo hanze. Ni byiza ko dushaka kubaka, dukora amaconferences menshi, hari ibintu byinshi biri gukorwa kugira ngo dukorere Imana. Ariko nagira ngo mbanze mbaze cyangwa twibaze: mbese ibyo wubaka bikubatsemo? Haleluya. Ni byiza ko dushaka kubaka, dushaka gukorera Imana. Umva, hari abantu benshi, turi benshi bavuga ngo dufite umuhamagaro, tugakora amaconference hirya no hino, ntacyo twakataje. Kandi si uguca abantu intege, ahubwo ndagira ngo mbanze nkubaze, twibaze, twisuzume: mbese ibyo tujya kubaka hanze nibyo byubatse muri twebwe, nibyo byubatse iwacu, nibyo byubatse mu bacu? Haleluya. Urebye, Satani afite ukuntu ashobora kutubeshya, akatwumvisha ko gukora kwinshi ariko kwemezwa kwinshi n'Imana. Ariko si ugukora kwinshi kwemezwa n'Imana, ahubwo ni uguhinduka kwemezwa n'Imana, kuko ntabwo ushobora gutanga ibyo udafite. Haleluya. Rero turebe imbuto, turebe, twisuzume. Rero turebe imbuto, turebe ko ibyo turi kwigisha natwe ubwacu twarabyigishije. Tugeze mu bihe bitoroshye, ibihe byo kwisuzuma kuruta gusuzuma hanze. Haleluya. Ukareba ibyapfuye, ibyo ushobora kongera gusana, ibyo wavuyemo ugomba kongera gusubiramo, ibyo ugomba gusabira imbabazi, ibyo ugomba kwicuza. Haleluya. Si imirimo myinshi yemeza ko umukristu, mbese iyo mvuga imirimo ni bya bindi tujya gusenga, tujya mu masengesho, dukoresha indirimbo, dukoresha amaconference hirya no hino, cyangwa dufungure amatorero. Nabwo ntabwo ari bibi, ariko wibaza uti: se ibi nkora, umwuka uri inyuma wabo ni ibihe? Kuko hari benshi mufungura amasengesho ari ukugira ngo mwubake izina ryanyu, atari ukubaka izina rya Yesu Kirisito, kuko uwanje kubaka izina rya Yesu Kirisito abanza kuryubaka muri we. Haleluya. Ni igihe cyo gufunguka, tukavuga ukuri, tukatubohora, dukorere Imana, ariko natwe tuyikorera muri twe. Amen. Dukorere Imana, ariko nayo idukoreramo. Sinzi ukuntu nabisobanura, ariko ntushukwe n'ayo maconference, ntushukwe n'ayo masengesho ujyamo, ntushukwe n'amazina baguhaye, uko witwa apôtre iki, cyangwa abantu bakwemera. Ushobora kuba abantu bakwemera, ariko Imana itakwemera. Kandi izi message ni izo kugira ngo vraiment Imana idufungure twebwe bwite, ibyo tuvuga, ibyo dukora. Abakristu tumenye tuti: se ibi turimo kwera nibyo tugenderamo, eh? Turebe ubuzima bwacu, kuko hari benshi mutakicaye mu myanya, tutakora ibyo Imana itubwiye gukora, ahubwo ari amarangamutima, cyangwa kugira ngo tumenywe, cyangwa twumve ko twakoze byinshi, ariko ni ukuri Imana itabirimo. Kuko udakurikira ijambo ry'Imana cyangwa yubahe ijambo ry'Imana, uwo mwanga Imana iba iri kumwe nawe. Nushaka uzakore byinshi, ukore ibyo ushaka, ujye utinya. Buriya Imana ivuga ngo ntabwo imeze nk'abantu. Imana ivuga ngo ntabwo imeze nk'abantu, ivuga ko nyine idatekereza nk'abantu. Twe dukunda kubikoresha iryo jambo iyo ari ahantu hacu, eh? Ahantu twumva dushaka tuti: Imana ntimeze nk'abantu, do kuvuga ngo irandeba, ari nubwo banyanga iyo irankunda. Ariko nubwo bo bakwemera, ishaka kutakwemera, nabyo ubimenye. Nubwo ushaka gukora iyo mirimo, ishaka kuba itayemera, kuko uri umuntu ukora ibintu bibi aho wihishe abantu batabona. Amen. Uri umuntu utababarira, uri umuntu uvuga nabi, uri umuntu usubiza nabi, uri umukristu. Amen. Ibyo byose ni ibintu tugomba kujyamo, tukabisuzuma, tukabisogotera, si ukuntu babyita, kubera ko nibyo bigize umukristu, ni nabyo bituma twubaka urusengero rw'Imana rukazamuka kandi rukazanamo imbuto nzima. Amen. Dukizwe, dukizwe, dukizwe by'ukuri, apana ibyo kubeshya. Twubake ukuri, turi kubakira ku binyoma.